twizihize none. Bakunzi ba Radio Maria Rwanda, kongiye kubaramutsa. Yesu Kristo akuzwe. Aka ni ka kanya kahariwe kuvuga ku buzima bw'abatagatifu twizihimbaza buri munsi. None turi tariki ya kabiri Werurwe. Twahimbaza mutagatifu Karoli w'imfura umwami wahowe Imana. Twahimbaza mutagatifu Yovini wahowe Imana. Yovini akomoka i Roma, yahowe Imana mu kinyejana cya gatatu hamwe na bagenzi be harimo uwitwa Bazileya. Twahimbaza mutagatifu Yanuariya wahowe Imana. Yanuariya we na bagenzi be Paulo Irakliusi na Secondir i Porto Romano hafi yahitwa Ostia mu Butaliyani bahowe Imana ku ngoma y'umwami w'abami Diocletiani mu mwaka wa 305. Twahimbaza mutagatifu Nikola Owen umusaseridoti. Twahimbaza mutagatifu Angela w'umusarabagerero. Ni kuri mutagatifu Karoli w'imfura Angela w'umusarabagerero na Nikola Owen tugiye kuganiraho muri kumwe na Padiri Valens Twagiramungu. Uyu munsi twahimbaza mutagatifu Karoli w'imfura. Uyu Karoli kubera imico myiza yamurangaga banamwita Karoli imico myiza. Bamwita kandi Karoli w'imfura cyangwa Karoli wa Flandiriya. Yavukiye Danemark ahagana mu mwaka w'1881. Se umubyara yari umwami maze aza kwicwa na bamwe mu ngabo ze bamuziza ko atemeraga amabwire agakoresha ubutabera. Icyo gihe Karoli yari afite imyaka 5 maze asigarana na nyina. Amaze kuba umusore aba umutoni w'umutware mukuru w'intara ya Flandiriya. Uwo mutware ajya gupfa yamuraza umutungo we wose naho yatwaraga hose. Ibyo bintu bitagira ingano yari amaze kuragwa atangira kubiha abakene imbabare n'indushyi z'amoko yose. Yazindukaga kare cyane akabanza akazenguruka mu bakene abaha imfashanyo mbere yo gutangira indi mirimo ikomeye yari ashinzwe. Akenshi ntiyatumaga hari umutangira imfashanyo kuko yabaga ashaka kuganira n'izo ndushyi. Abarwayi bashakiraga imiti ntabe rwose yakwiriza umunsi atagize icyo amarira abababaye. Impuhwe ze zamuhoraga ku mutima no mu mirimo y'ubutegetsi akirinda kugira uwo ahutaza. Iyo yamenyaga ko hari umutegetsi wahohoteye umukene utishoboye yarengeraga uwo mukene agashirwa amurenganuye. Ibyo byose byatumaga Karoli agira abanzi benshi mu bantu bakomeye kugera ndetse n'igihe bagiye inama yo kumwica. Umugambi wabo uranuga koko bahengeye agiye mu kiliziya gusenga nk'uko byarakamenyero kuri we bamusangamo bamutsinda imbere y'ishusho ya Bikira Mariya mu gihe cya misa yo gatatu w'ivu. Ubwo hari tariki ya kabiri Werurwe umwaka w'1927 i Bruges ubu akaba ari mu gihugu cy'Ububiligi. Kumwiyambaza hose muri kiliziya byemeje umwaka w'1883. Ubwo hari tariki ya kabiri Werurwe umwaka w'1927 i Bruges ubu akaba ari mu gihugu cy'Ububiligi. Kumwiyambaza hose muri kiliziya byemejwe mu mwaka w'1883. Turahimbaza mutagatifu Angela w'umusarabagerero. Angela w'umusaraba yavutse tariki ya 30 Mutarama mwaka 1846 avukira mu gihugu cya Espagne. Akiri muto ntiyashoboye gukomeza amashuri ye kuko yavuye mu ishuri ajya gukora mu ruganda rw'inkweto. Mwaka 1871 ku giti cye
abiziranyeho n'Imana yonyine yasezeraniye nyagasani kubaho agendera ku mahame y'ivanjiri. Umunsi umwe igihe ari mu isengesho yatwawe yabonye umusaraba utari w'ishusho ya Yesu, awubona uri imbere y'umusaraba wa Kristo wabambwe, maze guhera ubwo atangira kwifuza kwitura Kristo ashaka umukiro wa roho z'abantu. Ubwo buzima bwa roho yanyuzemo bwamweretse kandi bumurikira icyerekezo cy'ubuzima bwe ndetse n'ubuzima bw'ikigo yagombaga gushinga. Akurikije inama z'umuyobozi we wa roho, yatangiye kwandika akanyamakuru kavuga iby'ubuzima bwa roho, aho yagaragaza ku buryo busobanutse neza uko abakobwa be babaho. Mwaka w'1825 yashinze umuryango w'abikira witwa Institut de Sœurs de la Compagnie de la Croix, yatangarirwaga na bose, maze abaturage bakamwita umubyeyi w'abakene. Nyamara we igihe cyose ntiyigeze atwarwa n'ikuzo ry'isi, ahubwo buri gihe yaharaniraga ukwiyoroshya yicisha bugufi cyane rwose. Angela w'umusaraba yitabye Imana ku itariki ya kabiri Werurwe mwaka w'1952 ari Seville, maze ashyirwa mu rwego rw'abahire na Papa Mutagatifu Yohani Pawulo wa kabiri ku itariki ya gatanu Gushyingo umwaka w'1982. Yanditswe mu gitabo cy'abatagatifu na Papa Mutagatifu Yohani Pawulo wa kabiri ku itariki ya kane Gicurasi umwaka w'2003. Twahimbaza Mutagatifu Nicolas Owen. Uyu Nicolas Owen yari umufureri, abo bita Frere Convert, mu muryango w'abayezuwiti. Yubakaga ubwihisho ku bapadiri bahigwaga batotezwa. Icyo gihe Kiliziya Gatolika yaratotezwaga cyane mu Bwongereza, maze kuba umuyoboke wayo bigahanishwa kwicwa. Nicolas we ntabwo yigeze akwangwa n'ibyo bitotezo ngo ahakane Kiliziya ya Roma. Yaje gufatwa rero maze arafungwa, agirirwa nabi bikomeye inshuro ebyiri zose. Nuko ku nshuro ya gatatu baramutanyura ngo kubera ko yari yanze gutanga amakuru ku byerekeranye ngo n'umugambi w'abagatulika baregwaga wo gushaka guturitsa basandaza aho Inteko Ishinga Amategeko y'i Londere yakoreraga, maze ngo bakica n'umwami Yakobo wa mbere mu mwaka w'1335. Nikura n'umwe muri baba martiri 40 bo mu Bwongereza no muri Pays de Galles banditswe mu gitabo cy'abatagatifu na Papa Mutagatifu Pawulo wa gatandatu ku itariki ya 25 Ukwakira mwaka w'1970. Dusabe. Mana yacu nyir'ububasha, wowe soko y'icyitwa icyiza cyose, turakwinginze, shyira mu mitima yacu urukundo rw'izina ryawe, maze ibyiza biturimo ubituragirire kandi bidukomereza ubudahwema. Ku bwa Kristo umwami wacu. Ndangije nifuriza umunsi mwiza abahimbaza abatagatifu Karoli w'imfura, Yovini, Yanwariya, Angela w'umusaraba gerero, Nicolas Owen. Namwe nshuti z'Imana kandi bana babikira Mariya, mugire umunsi mwiza. Yari Padiri Valens Twagiramungu wifuriza ineza n'amahoro bikomoka ku Mana umubyeyi wacu, no guhora muvuganirwa n'umubyeyi Mariya nyina wa Jambo. Yozefu Mutagatifu udusabire. Mwamikazi wa Kibeho udusabire. Numvaga ikiganiro Mutagatifu Twizihiza, none ikiganiro mugezweho na Radio Maria Rwanda.